Yes, nongera kubaha ikaze kuri uyu muyoboro wacu wa Jackson Media TV. Kuri iyi shuro tugiye kuba turaganira kuri iki kintu noneho cyo gukora email. So wari uzi ko ushobora kwikorera email ya telefone yawe nta kintu bigusabye? Wowe icyo usabwa ni ukubana nanjye guhera kuri intangiriro y'iyi video kugera ku musozo wayo. Wowe icyo urasabwa rero ni application ya setting. Ndizera nta telefone itagira setting. Wowe urasabwa iyo setting, usabwe na mega zawe. Urabana nanjye, ndakwereka uburyo urihangira email, kandi nyuma yo kuyihanga ushobora kumbwira hari ukuntu uyikura muri phone cyangwa se phone bakayikwiba. Ndakwereka n'uburyo ushobora kuyisubizamo phone yawe wayitakaje, iyo email yawe yari iriho YouTube channel cyangwa se yari ibindi bintu ukayitakaza. Ndakwereka uburyo wayigarura muri telefone yawe, nkwereke n'izindi setting wakoresha kugira ngo YouTube channel yawe ikomeze ibe safety. Oh, nta kindi uzakora rero, ufungura iyi setting nk'uko nabikubwiye. Uzafungura, ukimara gufungura uzaza muri setting, ushakishe ahanditse account. Ndizera uharuzi. Ahangaha handitse account niho uzahita ukanda. Ukimara kuhakanda uzabona email ufite muri telefone yawe zizahita ziza. Wowe icyo uzakora, uzaza uhita ukanda ahanditse add account. Niho ahangaha niho uzahita ukanda kugira ngo ukore email nziza kandi yizewe iragufasha mu kazi kawe. Uzaza uhita ukanda aha kabiri handitse Google. Ahangaha ndizera uhabona. Utegereze bitewe n'uburyo connection iragenda muri telefone yawe. Ahangaha bazahita bakubaza password iri muri telefone yawe, uzahita uyishushanya, niba ari pattern, niba ari PIN. Ukimara kuyishushanya uzategereza byiloadinge. Mwibutsa gukanda subscribe cyangwa se ugatanga ikindi cyaba inyunganizi muri comment, ukatubwira n'indi video twazakoraho uburyo yazaba imeze. Yes, ndizera ahangaha nawe wahageze. Ahangaha rero uzahita ushyiramo nimero ya telefone yawe ushaka gufunguraho iyo email. Reka twebwe dukoreshe iyi ngiyi, ni urugero. Reka twiyandikiremo Ukimara kubyandikamo nk'uku nguku, uzaza uhita ukanda ahangaha handitse create account. Ukimara kuhakanda bazaguhitishamo tubiri. Niba uteganya ko iyi YouTube channel yawe, iyi email ukoze yajya ushobora kuyifunguraho YouTube channel, kanda kuri aka ngaka ka for my work or my business. We niko uzakanda. Ukimara kugakandaho uzategereza byiloadinge bitewe n'uburyo connection iri kugenda muri telefone yawe. Uzategereza. Yes, ndizera ahangaha uhita uhagera. Urabona ko icyo bari kudusaba ahangaha ni amazina. Izina rya mbere reka twege twishyiriremo wenda Jackson, irya kabiri reka dushyiremo Rani. Ubwo iyi email yacu iraza kuba yitwa Jackson. Uzahita uhita ukanda ahanditse next. Yes, ndizera nawe ahangaha uhageze. Ahangaha aka kambere barakubaza ukwezi urashyiramo kuri iyo email yawe, aka kabiri ni umunsi, n'aka ka gatatu ni umwaka, naho aka ngaka ni uguhitamo igitsina cyawe. Reka twebwe twishyiremo ibi ngibi, nawe uzahitamo, uzashyiramo ibyawe bitewe n'ibyo ushaka. Ariko nkwibutsa ko ahangaha aha mu mwaka ugomba gushyiramo imyaka myinshi kugira ngo bajye babasha guha email yawe amakuru yizewe. Yes, ahangaha ku gitsina reka duhitemo akandi, n'ubundi reka twihitiremo male, dukande next. Tuzategereza. Ndizera ahangaha nawe uhageze. Hano baba bari kuguhitishamo uburyo ushakamo email. Ese iraza iri run, harabanza run Jackson cyangwa harabanza Jackson run? Twebwe nk'uko byatworoheye, kugira ngo tutazayibagirwa, reka duhitemo. Kugira ngo email yawe utazayibagirwa, wahitamo ibikoroheye, ariko twebwe kubera ko iyi email ariyo twigishirijeho, reka duhitemo ibyo dushaka. Reka duhitemo ibi. Kugira ngo email yawe utazayibagirwa cyangwa ukaba wayisubiza mu yindi phone, ugomba kuyifata nk'uku nguku biri: jacksoran223@gmail.com. Ugahita ukora next. Ibi ngibi ukaba bizi mu mutwe kugira ngo niba ugiye no kuyishyira mu yindi phone bitazagorana. Yes, password baba bagusaba hano ni password irimo imibare, amagambo ndetse n'ibimenyetso. Ndizera uri gusoma neza. Reka twebwe rero twikoreshereze gutya, wenda dukoreshe Peter, dukoreshe Peter@120. Ndizera ibingibi byabaye. Ukore next. Ukoresha password ufite mu mutwe utazibagirwa. Ikimara gushyiramo password, ndizera nawe ugeze ahangaha, uzahita ukora ahanditse next. N'ubundi ahangaha email tayari iba yamaze kugera muri telefone. Ahangaha icyo usigaje ni ugukora ahanditse agree, ugategereza kugira ngo phone iyi email yiyemeze muri telefone. Yes, urabona ko hano email yamaze kugera muri telefone. Tukimara kuyikora tayari, urabona ko ngiyi hano Jackson. Ndizera uyiruzi neza. Yes, noneho igihe ushaka gusubiza, igihe waguze indi telefone, ya email ukaba utakiyifite muri iyo phone kandi waguze indi phone, ya email wakoze ushaka kuyisubiza muri iyi phone, wenda hari hariho amakuru yawe n'ibindi byinshi, icyo uzakora rero n'ubundi uzaza ukande aha handitse add account. Ukimara gukora kuri add account, n'ubundi uzaza ukande kuri Google. Ukimara gukanda kuri Google, uzaza ushyiremo password hano, niyo bari kugusaba. Yes, ukigera aha ngaha rero, icyo ukora kugira ngo usubizemo ya email utagifite muri telefone yawe, uraza ukandikamo rya zina ryayo. Uraza ugakandamo aha ngaha, ukandikamo rya zina ryayo. Ukimara kwandikamo rya zina ryayo nk'uko rimeze, ni uko nta email dufite dushaka gushyiramo, uhita uryandikamo nk'uku nguku uko cya gihe babikubajije, uko wabyanditse neza. Warangiza ugahita ukora ahanditse next, bakubaza password, tayari email igaruka muri telefone yawe.